Kemo, abafana ba APR mu bicu, abafana ba APR bahagurukira icyarimwe bamuha amashyi. Yitwa Fitina Ombolenga, fata umupira n'akaguru k'imoso, cenga umuntu umwe, arasunika umupira, awigiza imbere, awushyira mu kaguru k'indyo ke, arafora, aritakuma, arekura ishoti rikomeye, umupira awutereka mu rushundura, ndani, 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 ndani! APR 1, Amagaju 0. Kabisa kabisa, Umurenga Fitina, muzamu w'Amagaju, bisabye ko atsindwa igitego, yemerewe kuva mu izamu. Yari yanze kuvamo. Aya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 . Akaba asimbuwe na Muneza Jacques. Muzamu w'Amagaju witwa Twagira Umukiza Clement asimbuwe na Muneza Jacques. Muneza Jacques. Bisabye ko Omborenga amukura mu izamu. Amunagamo ibawo. Ariko iyo abadefanseri batsinze baba bishimye. Cyane. Kubera ko badaheruka igitego. Ntabwo baheruka igitego, noneho kugiserebura igihe bibananira, akayoberwa: ndiruka, ndahagarara, Ndakora iki? nipfukame. Ntabwo aba asanga akora celebration. Cyane. Naho Omborenga biramunaniye pe. Bahise baza aramusuhuza, azayisuhuza umutoza. Avuga ati: "Wakoze kumbanza mu kibuga." Kubanza mu kibuga, yari agiye kumusimbuza pe. Byiringiro Jean Gilbert buriya kujyamo byagora. Cyane. Umuntu watsinze igitego si wamukuramo uvuga ko byagenze gute? Attention. Kabisa, attention, reka turebe.